Yei, dora kasha, doru mugangu vura, abandi ni bakoremo, na undi ni buganga chivumbi, waba warabaswe na zimwe muri zino ndwara zikurikira: igifu, umwijima, amibe, kwikinisha, kurangiza vuba, abagore babuze imihango, umugongo udakira, umwingu, kubyimba amaguru, amarozi y'amahuhirano. Ese wa mugore waba warazinzwe n'ubimenye? Hey, igisubizo nta kindi, gana muganga Kivumbi. Ukeneye ubundi busobanuro, hamagara nimero ziri kuri screen yawe. None se we na ushonje ko ikibazo wenda ari wowe? Ngewe rega ngiye nta kibazo, narakwihangana nubwo nshonje cyane, ahubwo ikibazo ni we inzara afite, aje ari kuntakira ngo arashonje. Nda nko gumana ishobora byose, ibyanjye birarangiye kandi namubwiye, namubwiye ngo agenda yacunga. Isi biragenda gute? Niba yanabaye amafaranga kare, niyo mwateka kano kanya nkamubwira siko mwakirijwe n'ibiki? Ngo byabaye nese uramfasha iki? Ese ndagufasha iki kuko mama yanjye? Sha nyambo, tekereza, tekereza. Mubwire se ko ntashaka ko tuba turi hano tujya. Mubwire, mubwire gutyo mugende. Ikibazo si n'undi aragaruka asanga nabihari. Kubaza umuntu arabatekereje icyo gukora. Umva nacyo, reka reka ngiye mujishishe, wenda araza bakora ko nabona amafaranga ngiye kohereza ugahaha. Ehe, sha waba ukoze beri se. Acyo usaba byemewe, reka mujishishe. We genda, genda mwiza. Sheri! Baranyica none. Sha ngize Imana ndakubona. Niki bitese? Yeso. Mbese neza? Mbumva mubwire, mbumvuruka mubiza amafaranga. Ibaze natumye nsabi guhaha amafaranga arayata, kandi bro azanye na sherewe. Muguriza amafaranga? Mbabarira ni ukuri. Ubu noneho nawe ufite ikibazo? Mana yanjye, ishobora byose. Neza ubu nshobora gutakambira ntacyo mfite? Miki, ejo bundi nanjye rega nashobora gutakambira mfite ikibazo. Kose bebo, ubu nukira ntabwo ari ikibazo. Ntabwo ari ikibazo. Basi ni ikibazo. Ntabwo wabona ukuntu nari meze. Nyine ni ikibazo, basi ngaha basinguriza. Oya, nyine banza wumve, ntimukajye mubona umuntu. Okay. Wowe nakubwiye ikibazo cyanjye ngo akugikemura. None wowe ugize ikibazo uza kumbwira ngo ngikemure, kandi reba ukuntu none uri murantera mu nge. Ntabwo naguteye impuhwe se? Basi mfasha. Ni ukuri banyica. Ariko nange ubuke ko nagusabye imbabazi ngo ufashe ukanga. Ariko Miki, urabona kuba duturanye gutya mu gipangu, nirirwa nkubona uncaho n'utuye suyime n'ayo maguru ameze gutyo, warangiza ukambwira ngo nta kibazo nari mfite? N'ubu ngubu ahubwo ndagifite. Basi mbabarira, ndakwinginze. Ushaka ngahe se ubundi? Ayo ubona yose. Basi ni bya 15 cya 20. Gasa ni byiza 3 ku munsi motari ndahiye. Sha ihangane de, ihangane, basi igirira nge n'ukuri baranyica. Cyakora kubera ko nanjye mfite principe ivuga ngo icyo nshaka mba ngomba kukigeraho, sibyo? Niba wumva yuko nini yaguhereza, ugende uguyahereza uwo muntu wawe. Sinzi uko byagenze, numara gukora serivisi zawe nanjye uze unyamurire ikibazo. Nta kibazo. Reka kuva cyagenda cyafite ikibazo. Nyine we ya me bro, nagenda ndaza. Okay, dushobora kugenda tugiye kurya nk'agafi ukuntu cyangwa se ukuvuga kuko ari kutuvanga turi. Ntabwo ibiryo byo muri resitora byamaze, sibyo? Kiri turaka byinshi, nta kibazo ngo kwa. Hanyuma nzajya gufata, bazajya kubyarura ryari kubiteka, iyo fi ryayo bayiteke ryari. Ntabwo ntabwo bararura. Bararura ni nigena we. Mikari. Ntabahaguje amafaranga kari cyane, bagomba guteka, ni cyiza cyane niba atararura. Twagenda hanze pe, twagiye nyine tuzi ko zamunani tumva twajya kurirya hari na resitora. Icyo si ikibazo, ndashonje ku buryo utabyumva. Rero kuvanga nkajya muri resitora gukomandikira ibiryo bakajya kumara amasaha n'amasaha batarabizana, nta banashizeho umwuka.
Sukunji bimaze nk'imisi nk'itatu nari. Bigashira ni restaurant ziba zazitetse buryo ugasanga bihiye. Bidasaba gutanga komande. Urwo rugendo rwo kujyayo. Mi kuri seri. Asendi seri we ame bro nagenda ndaza. Miki aya mafaranga ni imisi itatu nirirwa kuzuba nirukanga nananyagirwa motari. Nyine ndabizi bazi. Urara mukukinye ku mafaranga yange ibi bintu turabipfa. Nyine we ame none bro nagenda ngenda yitanze. Ure tuza hano. Dukwakwaye. Nta kibazo. Wewe ntugira ikibazo. Miki kumuko wisubyemera none uko kubuho isubyemera bise birimo birantera ikibazo uko ushobora kuba. Uyo we bro kunameze nkimubwira ngo amafaranga yabuze imigeri amajido ingumi nahita mbirye. Neza wajya nkubitwe sinakemera ibyo ushaka nkabiguha ariko ikibazo nkagikemura. Miki urabima. Ndabiguha pe. Ndabiguha ngaho yana. Ndabiguha yana. Nukuri nabo nkubeshya nabo nshaka kubitwa ya masaha ubuse kunungana ndaho kubitwa mika ya mafaranga aba yamvunye ntukine nayo ndakubiza ndabizi wowe ndabiguha niba udashaka kubona ukuntu njya mba muntu mubi nkabamwa bishitani nka bidaimon simubwiye ngo ndayaguha de ngenda yaguha nako ndabiguha nso ndayaguha ndabanyakuye ndabiguha byo ushaka ibaze ko ari nayo nari ubundi ngo hi 10 cyangwa oya gira gutya 15 numve ngo ni ibintu ngiye guhasinzi ko bivamo ariko ndiyandana ngiye ndenguri igice kuri biri bintu byose ngiye guhaha ndaje sibyo ubu ngo ubunakazi ndagasubitse nyine nakira aragenda ryari mukanya nyine ngiye kubagaba ubwo urumva ko ngiye kwitanya guhaha nze nze duteke niba amara kurya rahita agenda nawe na gafendi nyine biratwara imiroti ngiye kugira ngo mbe niyimbe ni nitunga nkora no dupopa n'amasaha abiri sanje umpaje isaha kurya Miki ngiye gusubira mu nzu. Ninkora pompaje z'ubusukambishye. Ase ndakubeshye cyane amafaranga none nayakwishyuranya kuye kubiza ingengira kazi. Agiye. Sawura koze kandi. Miki ndagutegereje. Ndaje. Ndagufatishije iyo nyaka singane nari kuyaguha. Icyo naguhize sha nibyo bigufi. Komo tasubira mu nzu. Tu tije kibazo urumva udashaka kuri hano. Pipi ndashyushya hano hano. Okay, tujye mu cyumba ncane mandrateze. Hmm? Subarira mu cyumba. Ndarira mu cyumba zifite amameza zi ya office. Nika mucaka no kujya kwerekana handi hanga. Katon. Tuje umbwira ngo. Aho turumbira ngo kumbye mu rugo kumbye kubona abamigira abandi. Umaze kumubona se umuraganire. Hein? Je n'ai pas de temps à faire. Je ne sais pas si je suis là. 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 Je Je suis un peu plus de temps. Ni wowe ni je wasanga rigatarinza ari umunani ubanje ukakara bakoga amazi konje ukaje kwite ta Wa Miki Miki Karame bro Bitse na kubiye ngo Bigiye kuboneka ari kubishyira mu masorori Naho mbigira ngamwaje gutunga yawe Harabura gatuye tsabaye. Jindi hatinzi iki nyine ubwo niki cyabatindije ko. Nyine gaze yari yagize ikibazo ariko bigiye kuboneka arimo arashyira amasaha. Namba bara mugira namakara mufite. Bro nukumba barira nyine nagize wo burangare buto. Ibizo byo sibyo? Nabo. Imanye mwe magare kare ngo kubiye mutunganya meza ubwo mukubiye kubona kubiye. Mbari kabiri byageze ku meza. Nta kibazo. Asumbe. Mani shobora byose we baranyishe. Mana we nsabi mba nakubwiye kutumva kwa undi suba ya mafaranga n'undi niyo naha naga iminota itanu byabihiye subu ndabigenda ubwira nsaba ze mutume fanta kwanza nta kibazo reka nze mubwire yagiye subona ko nawe nabona ari mu gikoni
Kanjende mubwiza ukuri n'ubundi nankubita sindi bupfe nansabireta bamwirukana ko namenya ko ndakomeza kumukinisha ranyica gusena none none ko nari guzikira wensa karame ari nakwaraje umbwira zangaje kuzarafa byange birabiri soko ko nsabire ibintu giye kumure ari kure kanjende tu se kari bunyice Tukaba dutwaga nimbe ubu mujanye hehe koko
uziko kubera amasengesho g'abantu bavuze bati uwo muntu yatugiriraga neza nawe mu rwaneho uziko tabitayazutse mbivugiye iki muri babiri uri kubona mufite ubushobozi mwagwana kumukara ku Imana koko sinatu tugiye gupfa kugira ngo dusengere nimupfa njisengeye njesho nzabwe ne irinda riteye rizabazura nje mura ico nakubwira no kuvuga ngo ukuboko kubaga kuri gutanga kurusha umugisha ukuboko kubaga kuri kwakira wa mugabo watubare twigende ibyo ni kutubwira gusinzi ibintu sindi no kubyumva ahubwo bebe sinkuzi wowe ntabwo tuzi kuri kudusaba sinzi ikintu kudusaba cyaricyo turese tukigende na Saidi rumugara ko w'Imana tugusaye dire iki mu mubitsi bitujya Mickey I mean, you choose a shirt. I'm going to go to the house. Nokuri. Muzi muri hano abafite restaurant mukicara mu mukagiye nkoko mugango ko gafana muri kwicara he muri kuvuye muri kuje. Akundi ngo nturi gatumwe. Baby tumureke twigire. Nuje kudutera umwako. Debera ninjije nayi. Baby nigiye ngo cubwanwa naco cashikiye bya ni baby ba Umva ntukugira umukunzi. Izuba rimaze kuba ryinshi cyane. Niba mutashigikira umuntu uri mu majye muri gukundana ibyitwiriye hezi. Yenda byizi biri kwisirita naho nk'ibisekurume. Era gwere kuzo biri kubona amafaranga abandi ndagavana. Kuzo munaje hari menya ntafite mu mutwe huzwe. Nabantu batanze ndi nuko basaba. Kane gukomeza no batanegera mwirangira ugasanga bara bankinduriye mu rugo. Yenu tsubiri izi yindi. Mwatetse ni mwatetse. Ne, nari. So kugikuzana bityo. Cakuye, nani kindi. Na kindi kintu numvishe kiva mu kanwa kawe, uretse kumbwira ngo bon appétit. So ka kugikuzana bityo. Miki? Senda bikuraye. Ndako kuramo nyuma byi. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Okay, okay. Maybe. I'm going to go to the house. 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 I'm going to She was a little bit of a
narindi jambo nshaka kumva uretse bon appétit. Turi kugenda. Soka ugiye kuzana ibiryo. Ndiye. Cerere gansabe. Nago nshaka kumva ibintu byatsabi nsabi mu mpamagara zaje kugura fanta na kintu nshaka kumva. Turi kugenda. Nshaka ibyo rero. Uraje mu gihe ugiye kuzana ibiryo. Cerega ibintu byo turi kumva. Ndabakubita. Nanje. Muzana imikino anga. So kujye kuzana ibiryo. Niki? Cerega nago kutwumva. Na kintu nshaka kumva ibyo bintu byanyu muzamuraza kumbwira maze kurya mune mu bimbwira. Sibyo? Ndiga naga ni mikino nsabe. Sabe se yakoze iki? Eh? Itsa. Tawe yakoze. Kana bwo mba mubimbwira ibibazo byiwe mu bimbwira namaze kwirira ngewe. Ndiga naga ni mikino nsabe. Ngo ntsami sabe iki nshaka ni ibyo naga ibyo byanze bimbishaka sibyo? Kumvika. Eh. Mufashe kandi nizere ko ya minyu yanyu niyo mu nk'inkware mu mutayitetse tukumvika mura zensanu kwabiringa mbiri cyuya mbiri chokomera rero tsa bit ye bravo wakati oh sabe twa mu atarari ahubwo se murawo binze myinyi nimbaze nyuma maze eh so kuso wakize yewe eh bisa patron ahoze amakuru kidarifu amakuru twa turaho umva nyine kamanza tukiragiza uhoraho tawase mwisenje mu funda flash songa use oshi wenda bawuje atufasha katusengera katuzi iteka bo mu rukwihuta makuse muzute Ehara maze n'insi ngugugira yo kugufatisha cyari bayi ntambara kwese. Erigana aho bizavunda bana hari. Ehawe. Sha uzukunwa nakugogira ku zina ry'Imana. Uziko kazuba kunda kurenga ndahanga. Oya, uratsiko yuje ugumyeza cyane abantu bo cyabamenye kugumuza hano. Shaka bazi baramvuga muri kaci bavuga ngo hari umwuga gumaza kunda. Eh kuko mara yanjye. Si nuko bwo nubavuzwe rika. Ya, njinjinje nabyo munta. Ari kibaze buze nga amahirwe buze no bichi akakajwe ka nako ngako. Nimba uko natakuza hano ni bebeza. Ubwo ni kibebeza bwo nimba risa byatari. Ah, nje ndi bebeza. Je wapina kuna bebeza. Okay, muri make. Sawambiye akazi nakawe nawe just nakubwiye ko nitwa Peli ne wacibyibagiye oh Peli nyine urabizi nyine Peli ikintu nshaka kukubwira cyane nyine sinzi uko nabikubwira ariko numfate nabi gusa nuko nyihunda kuvugisha kuri tu nibwo mbwiye okay ngiza tu. Merci. Ya, urumva nyine kwihangana kubura muri karitsi. Imyaka tuba tumaze muri karitsi tutabona umukobwa mwiza. Nina no kubise nk'ukwezi none umbone. Kwezi kwezi ni kuni ibi byatazi. Ngiye ubundi mu cyumweru bibiri maze kukubonamo. Kwezi sabwo ni ukwezi kose ni byo nk'ibi bibiri mubonye ariko gusumba. Nyine wabanje kubucaho sinabiha time. Ariko maze kubihatiramo mese mbona ari ibintu bikomeye nyine numva bineka imbaraga zo gutuma naza kwicara aha ngaha ngugire nyine mbanze menye n'akazina kawe tu oya nari nabikubwiye ariko nitwa Pere gusa nyine nzokaruke nkuri kano kano naka naka ndi te just karihe anga ito nta kibazo rika ya karihe nta kibazo ni hano wow eh
Amen. Je me pose une belle idée, Jimmy Chi, il va se nouer. Yo, data, oui. Il n'y a pas de cause de week-end. C'est comment tu sais, moi? Il n'y a pas de cause de week-end. Il n'y a pas de cause de week-end. Il n'y a pas de cause de week-end. Kubujongi mukongo gibaga yita tu yisanda buche ono alikuwa nguo basi vanga gani mucheda ba kubuni abasiri kadebo nara hariba mbalimbali kwa baani nuno kaja kuhunu kwa musiri kari buraja buraja ukaja kuhunu kwa musiri kari we ni baba vuzi wati ni ngoku ba iwumbe yose yuzu ye ni bara katani watayo ni bara ukuwa kuku wakujio shukwa kwa ni bara iki we wili re nao kunyamazing ho abag ashaka kujirango. Il y a un peu de temps pour que tu te dises que tu te dises Yeah. Iyi nyama ni iki? Iyo turebe nana murebe nawe ndibiringa yari. Okay. Ama rero reka ngende mu nzu. Sukwaye tugiye nagira abantu bagomba mbona duhagararanye. Ahubwo ni fresh kubera kumwe na boga de la saison. Il n'y a pas de monnaie. Je ne sais pas si tu es un numéro. Je ne sais pas si tu es un numéro. Je ne sais pas si tu es un numéro. Je ne sais pas si tu es un numéro. Je ne sais pas si tu es un numéro. Je ne sais pas si tu es un numéro. Oui, on a un agenda, on a un of course, on a un bon moment, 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 on a Ni yishasi ni yingona cyane urukwavu gwakomeye cyane rukaba nkuko nguko Pato iyi nyama ni inzofu oye cyangwa
kuma busheri bakaba basigaye barabaga abantu muri mirongo nibande bahuye n'imibabaro cyane abantu iyo hepfo muri rimwe kuko abazungu batari banaza uno babaga bakomeye cyane ngo wasabaga ngo nakana ngo kibiro bitanu ngo kikoreraga ijerekani y'amabido y'amacupa 20 kumugongo ndikumva kuvuye inyuma umanukiye nkaho hano hepfo hepfo kuma guno aho gateri urambuye hepfo ukagufa kahabaga niho byafatiye fata sha fata no mpatira kumugongo kuvuyemo sa ngiye kubita ngiye kubita kurya amabere yose munsi kwa nyoko amaki ashireka bonse byose eho kuva ryari mutinyuka kungabarira amabuye mushaka musonere ni inyamaswa uretse n'umuntu irya amabuye ariko igitekerezo mfite kwaje ngo ubuvumbuzi bushasha kubera n'inzara yateye mu bantu abashinwa bakoze ubuvumbuzi barakomeza ngagamabuye twirwaga turikorera ngo ntakuntu umuntu yagajya kandi akabaho ngo rero maribo baraga ngaga ntabwo kari kure pato n'ubwije hano itike sinongera gusubiramo ntaje ariko urebe yeye mwamaze kuzuka kabaga ari kureba gangana wabi